Leta imaze igihe ikangurira Abanyarwanda kurushaho gukunda ibikorerwa mu Rwanda. Iki kibazo kirareba buri munyarwanda havugutwa umuti wo kongera umusaruro w'ibicuruzwa byoherezwa mu mahanga. Kubyongerera agaciro no kugabanya ibitumizwayo himikwa gahunda ya Made in Rwanda. Ibi kugira ngo bigerweho birasaba guhindura imyumvire ahanini abantu bakumva ko ibikorerwa mu Rwanda ari byiza. Banyampinga uko ari 15 bakaba biyemeje gufata iya mbere bagakoresha imbuga nkoranyambaga mu kumenyekanisha bimwe muri ibyo. Bamwe bemeza ko bakundaga imyenda n'inkweto bya caguwa ariko bakongeraho ko nyuma yo gusobanukirwa neza uko ibi bicuruzwa byatwaraga akayabu k'amadovize bivanwa mahanga Abanyarwanda bambare ibikorerwa mu Rwanda. Nge nahitamo ibyo kwambara iby'iwacu kubera ko icya mbere nkunda igihugu cyanjye, nkunda no kuba nashaka icyagiteza imbere, hanyuma kwambara ibyakorewe mu Rwanda mbateje imbere ababikoze, kandi u Rwanda rugizwe natwe twese ndetse n'abo babikora. Bitewe n'izo nabonye naguriye hano kuko izo hanze zimaze kuba common, akurumva ko za hano nabonye ziri unique kabisa. Nzaguma kwambara ibyo byakoreye mu Rwanda ndetse by'umwihariko mbishishikarize n'abandi kuba babyampa cyangwa bikoresha. Iyi gahunda ni imwe mu nkingi zitajegajega u Rwanda rwizeyemo kuziga 18% by'amadevize rwatangaga rugura ibintu bitandukanye mu mahanga. Ni ukuvuga ko ruzagabanyaho hafi miliyoni 150 z'amadolari mu gihe gikiriritse. Eric Birasa ni nyiri Ian Boutique, inzu ikodesha imyambaro. Amaze imyaka yambika abantu bakobwa imyambaro akura hanze, avuga ko imyenda abambika ifite icyo isobanuye bitewe naho umuntu agiye cyangwa asohokeye. Iyo w'amakanzu maremare bambika amarobyosari, hari bambara kajo, hari bambara uyu mwaka w'inarizambara Made in Rwanda, imyenda ikorewe hano mu Rwanda, bivana n'ikintu yambaye n'umwanya bagiyemo. Usibye Birasa ukuri iyi myenda hanze, asanga hari byinshi bikwiye gukorwa kugira ngo ibikorerwa mu Rwanda birusheho kwiyongera ndetse binahendutse. Ushobora kuba ufite ikirori udakeneye kugura ikanzu, kigiruza muri yandi boutique ukayikodesha ukayambara ukayigarura. Si ngombwa ko ujya kugura ikanzu iguhenze, amaciro gite kwambara ukaberwa amafaranga make. Sonia Mugabo nk'umunyamideli ugiye kwambika bwa mbere Banyampinga muri rushanwa yashimye ko bumva neza akamaro ka gahunda y'ibikorerwa mu Rwanda. Byerekana ko babyumva business aspect yayo, bumva nyine gutanga akazi. Abenshi bambwira ngo bashaka gufasha, kandi iyo bashaka gufasha yenda bakora ama businesses yabo bagatanga akazi. So ngira ngo barumva icyo Made in Rwanda ivuga. Burya nta muhanuzi wabo. Ubwo iki cyemezo cyo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda cyafatwaga, impaka zabaye nyinshi, bamwe bakemeza ko bidashoboka ko bava ku bikorerwa hanze y'igihugu, bemeza ko byujuje ubuziranenge kurenza ibyo mu gihugu imbere. Igishimishije uno munsi ariko nuko abana bakiri bato nk'Abanyampinga bemeza ko ari byiza kandi bakiyemeza kurushaho kubiteza imbere banabyamamaza. Andrew Kareba, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Bugesera.